Mu mazi. Mwiriwe. Wihesha. Utarama. Urahunze se kumba wajya wumva nkuvuye muri Kongo? Oya, ahubwo nanjye kubasaba akazi. Akazi kameze gute? K'ubuzamu ntagashobora. Sha, nta kazi k'ubuzamu usa n'uwarimbikira. Ese nako ari agasoro, ese ni akazi. Akazi k'ubuzamu ko kabisa sinzi, ahubwo hano dushaka umukozi wo mu rugo, ariko n'akazi k'ubuzamu twakaguha koko wajya gukora, gukubura n'ibindi byinshi. Eh, ntabishobora. Bakwita ngo iki se? Uranyita dogiteri. Dogiteri nde? Doni. Aho kubanza bose basanzwe uri umukomedi. Oya. Bariya bana rero uzajya ubitaho, uzajya uhemba angahe? Ntacyemera. Angahe? Ibihumbi by'amanyarwanda. Ntari ubundi kumva utanagorana, ahubwo ni hari n'abantu nanjye gutangira ubu nyine w'akazi ugiye guhita ugatangira, usigaye uri kundindira abana, njyewe ugiye guhita ngenda hehe, guhita njya mu nama nyine bukareba ubundi ndaza nze kuza nsanga ibintu byose wakoze neza, nsanga ibintu byawe bigushiriye mu nzu. Dore akazi gatangira hariya nandi gusa yahita utangira komerezaho. Ngiye kugenda rero ugene abana ubwiteho neza, njyewe ngiye kugenda narambaye gutya, nta bintu byo kuna umunsi w'umukire ntabwo yari ukwiye kuvura ngo ugende wambaye neza ngo bigaragaze, ahubwo wowe ufunze. Ikaba yarabavumye. Eh, tuba twagize kera mpamvu. Ari hariya imyenda irimo hariya. Eh, ihe mfa. Ari mwaha tugirane nyabwenge. Agashaka n'umusazi. Wowe akazi ntabwo wagashobora, akazi ngo guhe umunota umwe nari bugutesitinga. Erega nanjye ndi umukomedi. Kasi umukomediye ko kuba umukomediye no kurinda urugo biratandukanye. Erega nanjye nagukinishaga, oye bosi, by'akazi njyewe. Wowe se wa Ndagashoboye njyewe, ariko urimo urahamagara. Shaka akazi utagashoboye. Wowe uti njyewe ewa. Ngiye mu kazi. Ariko uzi ko njyewe narinze perezida. Warinze perezida? Ubona ko wari ukaze. Hanyuma mwaje gutandukanywa n'igeze. Nyine ufashe waragaze. Ubwo koko dogiteri Jonathan uri umukomediye nabi, nkanigire mu kazi, ibikoreshwa bisubize mu nzu, ariko ariko bosi nawe umunsi hazaza igisambo cya nyayo. Nawe ntuze. Hari uwaje rubangura, mama we, uyu mugabo ni icyama. Nshobora kuma cya bosi kigarutse kunkinisha, noneho nanjye kamagarare ngo ntugatane. Bimeze bite? Uyu mugabo bara Oya, amafaranga ari mu nzu ngariya kanyenye kuyakura. Uyu mugabo baramuzi, nimba utamuzi ni ikibazo. Uyu mugabo ni angura, mama we, uyu mugabo ni icyamamare koko. Umugabo yaje hano, bimeze bite? Uyu mugabo baramuzi, nimba utamuzi ni ikibazo. Uyu mugabo ni bimeze bite? Uyu mugabo baramuzi, nimba utamuzi ni ikibazo. Ushaka akazi nawe nkashabona kanyitaye iwacu mu Bimeze cyaro. bite? Uyu mugabo baramuzi, nimba utamuzi ni ikibazo.